Uwiteka Nyiringabo, erega amahema yawe ni ay'igikundiro. Umutima wanjye urifuza ibikari byawe, ndetse biwutera kugwa isari. Umutima wanjye n'umubiri wanjye bivugiriza Imana ihoraho impundu. Igishwi cyiboneye inzu, intashya yiboneye icyari aho ishyira ibyana byayo. Ni ku bicaniro bya Uwiteka Nyiringabo, Mwami wanjye, Mana yanjye. Hahirwa ababa mu nzu yawe, babasha kugushima ubudasiba. Hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga, hahirwa abafite mu mitima inzira zijya i Siyoni. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, bagihindura ahantu h'amasoko. Imvura y'umuhindo icyambika imigisha, bagenda bagwiza imbaraga. Umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni. Uwiteka Nyiringabo, umva gusenga kwanjye. Mana ya Yakobo, negera ugutwi. Mana ngabo idukingira, reba witegereze mu maso h'uwo wasize, kuko umunsi umwe mu bikari byawe uruta iyindi 1000 ahandi. Nakunda guhagarara ku muryango w'inzu y'Imana yanjye, bindutira kuba mu mahema y'abanyabyaha, kuko Uwiteka Imana ari izuba n'ingabo ikingira. Uwiteka azatanga ubuntu n'icyubahiro, ntazagira ikintu cyiza yima abagenda batunganye. Uwiteka Nyiringabo, hahirwa umuntu ukwiringira.